Arsenal njya kuyihitamo kuba timu nkunda n'iki, hashize igihe kinini, bigomba kuba irenze imyaka 33 cyangwa n'indi irenzeho. Icyo gihe yari timu nyine kandi ifite amateka. Buriya ugiye kureba muri English Premier League, muri ariya matimu yose, ni imwe mu za mbere zabanje zirengeje imyaka 100, ariko banakinaga neza n'iki. Hanyuma nyine biza muri ibi bihe by'ejo bundi bidaheruka muri Big Four. Niba nibuka, muri 2011. Ni hambere, Your Excellency. Ndavuga na 11, nabwo hari indi tweet nigeze gukora. Iyindi ni iy'ejo bundi. Nayo mvuga nk'ibyo, narebaga itagenda neza, nabyo mbivuga, ndetse nza kuvuga ntakwiye kugira igihinduka. Ntabwo nzi niba igihinduka ari abakinnyi, umutoza, ariko hagomba kugira igihinduka, kubera ko narebaga ubona batangiye. Ubundi bajyaga baba mbere nyine iteka mu ba mbere bane. In fact babanje kujya bakina bashaka kuba aba mbere, bigeze aho kuba ba kabiri ntacyo byabatwaye, bigeze aho bijya muri ba mbere bane nabo bigeze aho no mu ba mbere 10 bakaba babamo. Ureba ko bitagenda neza. Ntabwo rero iyo ukunda ikintu, ntabwo gusa akantu gato kaba. Niba naragikunze, ndahendahenda, ndihangana, najya n'inama aho bibaye ngombwa bishoboka, ariko ntabwo napfa kureka ikintu nakundaga kubera impamvu gusa ndahindiye kubera ko batsinzwe. Ni ikibazo, ariko ni ikibazo bakwiriye kugishakira umuti. Twaje kugira umubano n'iriya timu nk'igihugu, wabonye biriya bya Visit Rwanda. Ntabwo rero wakumuhindura buri kintu gusa uko habaye akabazo ukagira utya, no ahubwo ukemura ikibazo. Murabyemera iyo yatsinzwe? Nibyo, ndabyemera nyine. Kuko hari abandi ikipe zabo zitsindwa. Hari nabwo biba binagaragaraga, mbibona no mu minota ya mbere, ndabibona ngo bagiye gutsindwa. Mubibona? Kuko ubona ukuntu bakina ukamenya abantu bari butsindwe. Ariko murawurangiza uwo mukino mwamaze kubona ibimenyetso by'uko batari butsindwe? Ndawurangiza, njye ntabwo nabihunga, nta kibazo bintwaye. Ndababwira, mbona umwanya wo kuvugana nabo, njya mvugana nabo. Bakabyakira. Wabonye n'igihe umutoza wa Arsenal wa kera witwaga Arsene Wenger, wabonye ko yaje hano azanye na perezida wa FIFA, twarahuye, twaranaganiriye, tujya no mu ya kera, njya no muri ibyo nanditse nabyo ndabimubwira, mubwira n'icyo nabivugiye, usanga turaganira. Niyo ngenda jyewe hanze nanyuze nka London hakaba umupira, hari n'ubwo njyayo nkajya muri stade nkajya kureba uwo mupira. Ubu dusigaye dufite rero indi timu nayo dukorana nayo, sinzi nayo ibizi, ubu nayo igiye kuba iya kabiri mu zo nkunda kubera impamvu zimwe na zimwe, Paris Saint-Germain. Nayo dufitanye umubano, ariko noneho irimo n'abakinnyi beza baragenda. Babonye ejo bundi Messi arimo yambaye na Visit Rwanda Paul mu Bufaransa, kuba agiye kwamamaza u Rwanda hariya. Warabibonye? Yego. Na bariya ba Neymar, Mbappe n'abandi. Biriya ni ubu nayo ni ebyiri, ubu mfana ni siteme ebyiri. Match ya zombi ibereye rimwe mwareba iyihe? Nareba iyo match nyine, najya mpindura imwe nkayiha 50% n'indi 50%, ariko mbonye ikora neza cyane, ikina neza, ufite umukino, nayiha more time, nayiha igihe kirenze. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika.